Yewe se ariko ubwira se yewe umbwira aho upfa kuvuga tugenda. Nyine hari ikintu ushaka kuvuga. Hari ikintu wendaga kumbwira wowe hazi ko usuzugura we. Ariko nta kintu nakubwira nyine. Ni ukuvuga twumve. Nyine maze iminsi. Ubundi ariko ufite n'ikibazo. Oya, nyine maze iminsi. Wowe ngo urashaka kumbwira? Ye, ndagize. Ariko se ubundi ufite ikihe kibazo wagize ukumva ushaka kumbwira? Nyine urabona maze iminsi nta kazi. Umaze iminsi ngo nta kazi uragira ngo tugire. Ntabwo tugira, ushobora gusanga baketse kugera ku gihe, ariko njye ndimo nyine ndavuga kuma njye no kurera abana ndabishoboye, kubatekera no kubateka, nakosoye, no kubagira byose ndabishoboye. Mbese icyo ushoboye ni ukubateka? Oya. Nicyo kintu wumva ushoboye? Umuntu aragira none nako busore ageze nyine. Ubundi reka nkubwire, iyo hari ukuntu umuntu arera abana, sibyo? None ubundi yamara kubarera akabatekera, akaboza, akaba nyine n'ibintu byiza. Njye nanamesa, nanafura, byose nanamesa. Hari ibintu njye ntari gusobanukirwa. Hari ukuntu umuntu arera abana akabateka akanabatekera. Oya. Tujya mu nzu ubimbwire neza. Njyewe akazi. Wowe urakabasha rero se twabyumvikanaho cyangwa se gahunda yo ako kureba abana byo napfa kukaguha. Nayo maze iminsi narabuze n'umukozi, ariko wowe napfa kukaguha, ariko si bwo. Tugenda tubyumvikane. Noneho mpamsha. Uragira, ariko noneho ntuntu nako kajya numva byanyobeye. Uragira ugira ibikihari, uragira, ariko ubundi ibyo bintu wahereye kare ngo wagize, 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 ibyo wagize ni ibiki? Wowe rero mpamuje nuko hari akantu utazi kumva. Buriya hari ukuntu umuntu ajya abikora akabikurikiza neza, akabijyana mu murongo. Niyo mpamvu nyine ugize ukanyereka abo bana. Bose reka nkubaze, ubundi ngo urashaka ngo kwereka abana banjye, ubundi wowe nk'ikigoryi nkawe, nk'urusambo nkawe, ndeba nkabona umeze nk'ikintu wagira ngo nicyo ku bana, abana banjye njye nabakwereka nkanabaguha wowe ngo bagire icyo bafasha. Ese Imana barantangaje. Si ubwo mabuja wajya ureka gukabya ko ubu kurandebye ubona ndi igicucu we? Ubu nigiye mba nareba imisozi, mba nirukanka, nkamara imikuku, nkazamuka akanyarira, nkamanuka nuze ya nuze, urabizi ahantu hose nageze nta mabuja. Niba ahantu hose nagiye ndimbagura imisozi, ndavuga ati reka njye kwa mabuja, kuko nzi ko ari umuntu ugira umutima mwiza wenyine, nkuko ajya anyuzamo akanagira agatungana. Ariko se reka mbanze nkubaze, ukuntu umeze n'ibisatsi nk'iby'abatwa, nk'ukuntu uteye, urareba ugasanga njye abana banjye njyewe wowe nta n'ubwo wowe wanabareba wowe. None nyagasani, ariko mabuja kuko wagira ukagukata nk'iyi misatsi, uzi imisatsi amafaranga barantwaye, cyangwa ukazana ibintu bye uramutse uzanye rero ibintu bimeze nanagusho nako nana nyine nkagushimisha nkagira. Ariko ubundi uvuga ko mabuja ariko nongere kunyita umutwa, kuko wibaye ngo umwana umuntu yanaguyagira si byo nyine. Maze icyumweru ntarya mabuja n'igice hasi wangiyemo imiyaga, uzi ko na twa dukariso nadusutiye nanjye ngira nkagira nka tumusari byageze. Iki kintu ni igisazi, ni urutwa batoraguye muri kaburimbo cyangwa ni hehe? Ni muri ruhurura. Ubundi umuntu wakwiye we hano ni wamunyereka we. Oh, umaze icyumweru n'igice utarya, ngiye kuguha akazi kamara icyumweru. Nimbona abana banjye mudashobokana, nanjye ntagushoboye n'ubwo uri ururara bwose, narebe nzahita nkohereza iwanyu kwa nyoko. Ukanyereka abo bana. Kambahamagare ntacyo, uwera mfura yanjye. Karame mama. We boy Honore Claude. Uyu si umuryango, ahubwo ni ifamu. Ndumiwe. Ubu aba bantu bose urabipevera gutyo ukagira ewe we, mbega uragira byarakaze. Bro, ibintu uvuga ni ibiki? Uriya ni imbwa mbi mbi, imbwa ariko imwe rubebe. Ahubwo mugabanye amagambo. Aha bihorere ba nyitima, ubwo bambonanye imirizo ntata se mabuja, aho basigira icyo mbwira numve niba nakomeza n'akazi kanjye. Naho izi mbwebwe zawe nakaba aba bantu bagize ba Aho rero reka nkubwire wa muhungu we, rwose nkurikije n'umuntu ufite, sinzi ko rwose byashoboka niba wabasha kundirira abana cyangwa se ufata inzira ukajya iwanyu. Hitamo ikintu kimwe kuko umuntu ufite urandambiye. Aha uru rugo niba nzawushobora, Imana yonyine niyo ibizi. Ariko nta kibazo, wowe mbwira akazi noneho ndakemeye, ngiye kugenda noneho ndi mbwa nk'uko babigize ntuze nceceke, kuko n'ubundi akazi ndikora n'ubu ntabwo nagashobora. Nibyo nabaye naba ndi umugabo cyane, nabwo naba ndi, ariko ntabwo ngaho. Yewe ntacyo, ngaho gira ibyo ugira, jye nigiriye mu kazi kanjye. Ibyo ni ibyawe, ngaho urwana n'ibyo urwana nabyo. Basaza bamuzi uriya muhungu yavuze. Umva muhungu, ugiye kujya ufata amakariso yanjye, ufate amakariso ya mama, nurangiza ufate n'amasite yacu ubimese, ubwo nawe bireba. Umva, ahubwo hera kuri ibi ngibi, ndaje. Reka nakumva mukagira Imana gusa. Ubu ngiye konje n'aka kazi ko kurera abana, bakaba batangiye kumbwira ngo mese amakariso, amasutiye n'ibindi. Buri muri uru rugo nta yandi, nta bindi bintu biri buzima bagiramo. Bagize amakariso abarenze ku buryo amakariso rero bagiye koma ngo njye mesa. We, amakariso yo muri uru rugo ndabi ubu se ni ifamu we. Genda ukora ibyo yakubwiye nyine, surika jya rwose, genda unamese ahubwo amasutiye ya meri. Ngaho da ndabivuga, mw'uru rugo banza ntabwo bisa bagira ntaki, ahubwo umuntu agakeneye kumesa amakariso ngo abandi ngo ni amasutiye ya nyoko. Aho ndeka kubaza, ubundi nyoko niwe ugira amasutiye ifamu yose kujya kumubwira ngo ugura n'umupira uri narwo ntabwo naje no kubintu bingana gutyo nabarira mwambesire ahambirwa ntabwo ari wowe. Ngaho rero ubonye ibintu atangiye hakiri kare, ntabwo yayitangira. Ariko umenya kino gihugu gisuzugura, ubundi cyaturutse uko gisa, ubundi wavukiye wagiye ugira ikinyabupfura. Ngo reka nkubwire njye ibintu ugiye kugukorera, uri kumva? Ugiye kujya unkorera icyumba cyanjye iri ku metero iwacu, kandi ibintu byose njye nsanga wabiteguye bisa neza uko kisa. Aha none nawe rawe byara nimuvuga ibintu bizima. Umuhungu nawe wavuze amasutiye, none umukobwa we nta n'isutiye yavuze. Ahubwo shawe none byose nzagenda nayitera, niba ngombwa nzajya niteramo ipasi nishaka inacika, ariko nayitereye neza. Wowe se wanjye turawe, we ko numva nta kintu uri kuvuga? We nta kariso wasigaje nza kumesara k'amakariso muri urugo nasanze ariyo abamo. Mbana naho banze nkubwire bro, njyewe nta kariso ngira kuko nambara box. Uzaza unatsirite unakorope muri wese, nanafatishaga imbabura, uzajya no gushaka amashashi yo gufatisha imbabura. Reka gutsirita nkutsiga niba wambesire hagicucu kumbwira ngo njye nkumesera mu bogisa. Urabona urugo ruzi ruri gukumesera mu bogisa, nta n'isoni ukuntu gikano ako kabona. Ushobora gufata nkagatsirita koko, mara kugatsirita kagatereka munsi y'iziko wambesire urukumva nyoko nubona ngazanye ibintu ngo byarazuye ngo ntabwo naguceka njyewe ntanakurutura, nta n'isoni uko gikano wambesire. Ariko abantu bo muri uru rugo we, ariko uriya muhungu ko bari kumuvunisha cyane, barabona ibintu byose azajya abishobora? Ngaho amakariso, amasuya, ibiki byose, ngenda barambiwe. Niba wumva umufitiye imbabazi, ubundi wamukurikiza cyangwa wamukunze mu bwose. Ubu bundi yavuye iwabo aje gukora iki? Bazamuye amayabirasisi. Wamumbwiriye se ubundi? Aha ndumiwe, mushake mutongane cyangwa mwicane, reka nzijye kumesa ayo masutiye yanyu mabuja hatanaza agasanga karangira agasanga karangira. Ariko ubundi reka mbabwire, ayo masutiye byibura hanze aranaryo we n'ayo makariso hano niba atari ifamu y'amakariso ayiduze. Ndumiwe. Yakazi urugo banze rubamo amakariso gusa. Aha ese bahoze bavuga ngo amakariso ngo ujye kumesa hanze amakariso, none nsanzemo amapantaro aka natume ariko ntakireka nze mbe nyavuguta ugira ngo ntabwo ari akazi sha. Twambe sire we, igihe bakubwira ngo umese amakariso ujye kumesa amapantaro ngo ibiki? Ipantaro ngiye kumesa se yo ni iyanjye sha, yo ntabwo ari akazi mwamaye. Ariko mwana ubundi kuki umuntu yitwa Chris ubundi kuki ako bakubwiye amakariso n'amasuti? Aho ugenda wasogonza n'inyamisi ubundi igihe wahereye wambese ubundi wagiye ugabanya amagambo. Mwana urabona ibi biba bigize imana wowe ukazana umuntu uzana umuntu ufata nkaho uri umuntu. Habaye iki bro? Habaye iki? Akubwiye ati niba wumva wamubwiriye None se Kuki umuntu yagira umutima mwiza ubundi mushaka kumubwira nabi? None se amakariso bakubwira ngo umese n'amabogisi? None se ufite ikihe kibazo byose ko ari imyenda? Genda uyazane maze. Kuki ariko mushaka kumurushya muri runo rugo muteye? Akubonye murajyana. Tujyana he se? Mufite impuhwe nkani. Sata sinzi ntabwo umuntu yanagira ubundi wakagira. None se ubundi reka nkubaze, nakubonye reka mbinyegere usigarane. Sha noneho reba ibipantaro reka mbe mbirifuza kandi iki gikabutura wasanga ari ikibara. Inkorere ni Noneho urataje rero urabona nagira ngo ubwire ubundi uzi impamvu urana hano rugo nyine nagize wagize iki? Hari ukuntu umuntu agira gutya akazana inuzi wakumva umuntu yagiye yiranda akagira Bwira nyine nsobanura. nyine. Ariko njye naragize urangiye n'impamvu naje mu rugo kumva niba nararebye mukuru wanjye wawe wagiye atera mu aragize yaragize nyine rero none ndavuga ibi reka nze njye kugira mba mbonye umukobwa nyine reka mundi reka mutere story. Ariko umva hano mu rugo bagira imirimo myinshi, baravunisha umuntu wese uje gukora hano baramuvunisha cyane, nanjye nkumva birambabaje. Gusa nyine ujye wihangana bimese nta kundi nyine nicyo cyakuzanye. Mwese buriya rero reka nkubwire, buriya hari ikintu utazi, buriya nubwo nagira nubwo bampa akazi bakagira ngufite nako hari kugira ngo hari ikibazo umuntu aragira buriya buriya reka ngutere story ukumva nagiye gusaba ahantu akazi ukumva waba urangura ariko ngira n'Imana arakamba ariko akimara gukamba nagize nasanze umukobwa mwiza ukumva noneho masanga umukobwa ugize nyine waruteye neza nyine nkawe agize nyine saa yine yaragize aragira nyuma yaho nyine ndagira ndavuga ubundi wazagira biragira nyine nasanze biri kugira. Noneho cya gisita ubu ndagisangayo ra ndasanga cya kikajya kindaburiza kiriya gisita ndakijya utunwa. Ariko se wa muhungu we nzakubwire kugeza ryari? Kugira se ushatse kuvuga bisobanuye iki? Ahubwo se ninjye wakuzanye cyangwa ni akazi? Niba ari ibyo utangiye rero nanjye nimba ari ibyo nakora. Urabona umuntu yagira ariko bananjye bakajyana rwo b'iki gihe we ndimo ndarota cyangwa none se iyo ngiyo washakaga ibi washakaga Usanze turi mu biki? Ko twari turi kuganira. Biriya bakubwiye ngo mbese babimeshe. Naringize Ninjye warukubujije ngo Yari ari kukubwira ngo ntacyo. ntacyo ako kugira cyane ko muhaga ko wamubujije imirimo. Nyine nagiraga ngo Wowe bakubwiye ngo nyine umuntu aragira. Ehe agira iki? Ko bakubwiye ngo mbese wameshe. Rero reka nkubwire. Ntugira ngo ni ukujya mu gihe wari Twumvikane, reka Nakwirukanisha ugataha. Reka twumvikane. Aha, twumvikane. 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 Ubone ngo nukuri umwana wa mabuja nawe nagira nkagutamo n'iki wowe? Wowe. Nawe zishyiramo da. Kana yo turaza kubireba. Wowe ngo umuntu ajya kugira ngo n'iki wundi wabese wowe. Serious? Aha. Kangana ari bigira. Aha. Aha. Biko. Iyo misatsi imeze nk'iy'abagira akagera. Umva kajya hasi we, umva kajya hasi, ishyano riraguye. Karya se ni so na so kwa so wa so. Nari ibyo birandeba se, mera leta kwirukana noneho. Bayo urebe ibi. Anyirukana se mbi. Ubundi iki cyo iki ni cyo kandi cyasha. Ah, shushu. Atake we. Asoni, ibi bintu muba mushaka kuza gukora hano ngo murabifasha. Ni isoni we. Mpaye inka se noneho iki cyo giturutse. Wese abwiye ko wampaye inka Yesu Kristo none ndaguze gutya nkitona abagize gutya ngo kandi isoni. Ibintu bitangiye gusha. Oya, ubundi burana kutabizi. Urukumva? Yesu ajya guhubuka. Urukumva? Hari ukuntu urabona Imana hari ukuntu yaragiye igiye kubyara Yesu. Urukumva? Yaragiye gishakira isugisha. Urukumva? Imana imaze kuyibona niba ari Aburahimu niba ari inde ashaka kuzana ibintu byo gufuha. Urukumva? Ariko Imana nayo yazi ukuntu ikintu yahise ikora. Ashaka kugira ngo nyine ngo urabona yagiye kumva rumvira gutse ngo koco. Nibaza ukuntu bigenze birancana. Wabye byarancana. None se wafushye? Ndi wafushye. None Usenge ndifuza. iki kibaye? Ukuntu bimeze. Urukumva? Umuntu aragira. Sibyo? Ukajya kumva ukuntu umuntu araje ntuzi iyo giteye giturutse kiratangiye ngo to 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 kikomanga urugi rw'abandi sha. Mwese ufite ikihe kibazo? Kirahari. Ni umushyitsi. Ni umushyitsi. Wowe wayisha. Basoni iki kigo mwagikuye. Reba bino bisatsi wagira ngo ni ikirundi. Ubundi nk'iki mwagikuye. Sheri nanjye nangiye kucyanga. Oya, uriya reka. Umuntu ugiye kiyekaza utuntu tw'udutiripu ukajya kumva ukuntu ikintu kiraje kirakomanze sha. Wano ndebera ibintu cyari gikoze. Ese ndebera ibintu. Sheri kino kintu cyaje. Gashirira amenyo na 3 na 6 nayashirire sha. Naje nyigirira impuhwe none reba ibintu gitangiye. Kandi iki kigali ryasigenda gikoma. Ryasimuse wanje. Ahubwo ndaje mbwire mama. Uraje. Yaje turabona nahagaza nubwo wowe ujya heka aricyo kibazo. Ndabona utangiye kureba girlfriend wanjye. Inde? Girlfriend. Wewe kamubwire sasa mvungu. Reka mubwire sasa mvungu. Ibintu gutangiye hano ho. Yagutamo n'icyo akanagira. Ese wowe ufite ikihe kibazo ko mbona uri kumbangamira? Iki nta kibazo. Nese wabaye iki? Nyine urabona hari ukuntu umuntu agira. Kumva kamubwire wa muhungu. Gusa uri kubona ko wagize. Hari ejo ndimo ndareba rataga filime iratashe. Nako shani. Nayo nituje na shani. Noneho ndimo ndarebaga filime. Uri kumva? Noneho ndimo ndarebaga filime. Ubwo mutipe ntabwo nibuka izina rye. Ariyo moja ryaza urushya ryaza urushya rujyana hehe. Mbona rifashe ngo koco. Biba biracatse. Nibaza ukuntu abigenjeje. Ishyano riraguye. Genda kukiri gore kubyo bageze umutwe. None se leta kwica. Bigenze bite? None atamumenye itarasa. Kubera kino kigoryi. Data kandi dore ndatashye. N'ubundi urahita utaha nabikubwiye kureba mutwe byanga. Mwana wanjye wirutse. Wow, mama waje. Fasha kano gashakoshi yewe niriwe neza. None se wa mukozi ibyo namubwiye yabikoze? Mama nijye ntukambaze ibyo uramuhungu mama. Genda ujye mu gikari urebe ibintu yiriwemo pe. Ntaho nta Mbabarira. Genda Kandi nawe nubwo uri umukobwa wanjye buriya niba utamusuzumira rero uravuga ari ikigoryi. Nawe uraza kubibwira neza. Nusema umuntu yaza ku munsi wa mbere nkajya kumukontora ahubwo we genda urebe. Rega tatwibere ku mbuga nkoranyambaga mama nawe ibyo mbabarira. Nibyo nyine bibatunze nibyo mwiberamo. Nyine genda urebe njye ndabizi ko nta kibazo ugenda urebe mu gikari. Ubundi urambaza iki? Mujye inyuma. Mama ari kuza. Uri koko yari ari kuza. Simusize muri sante. Azajya hehe se? Aha, azajya hehe? Inyoni yarigunze iri mu giti ibwira mukamana n'inzoga ariko nanjye zibaho no kumwe na usibe nakutinya nako no mu ndirimbo kari karimo mabuja uzi ukuntu umwana wawe yitonda ngakora ko mujyana kari karimo ngako mujyana uzi ko arimo uramwereka umuririmbira kaka ni ngo umwana ni umutware niyo mpamvu ubona nyina yarimo arayishimye mu rugo yarimo aragira. Ariko se noneho mfite ikibazo ko mperuka uwo mwana ari mukuru wamuhetse ute? Abana baba bakeneye keya, abana baba bakeneye keya. Keya yaguheka umuntu ungana gutya. Kubwira ati umwana ni umutware. Ariko se reka ndebe. Kubwira ngo inyoni yaridonze iri mu giti. Ye mwana wa. Oya. Yewe we.